Kalisa Rushasijwe, Kalisa Rushasijwe. Kalisa Rushasijwi. Mwifurije ibihe byiza wowe ukomeje gukurikirana ibiganiro by'Isibo TV, by'umwihariko ikiganiro Capa Capa Show. Twinjiye muri ka gace kacu keza k'amagorane. Nk'uko mumaze kubimenyera, tuba dufite ibibazo byacu bibiri: tugira igorane ry'umunsi, tukagira n'ikibazo cy'umunsi. Igorane ryacu ry'uyu munsi riragira riti: "Kalisa arusha se ijwi." Ikibazo cyacu cy'umunsi nacyo kiragira kiti: "Inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu ni iki cyaguye?" Mbahaye ikaze ngende MC DJ Condom. Mujene, bimeze bite? Ndaho, ndaho, ntaribi. Biragenda? Sha, ntaribi kabisa. Hari umuntu unyongoreye ngo ufite impano yo kuririmba. Ubwo se simaze gusazara? Ariko wagerageza. Ziranye kera. Rero kapera twumvise. Ah, ko ntunguye musaza, siko ntunguye. Umuhanzi ahora yiteguye. Ntabwo ndi umuhanzi, narashaje sha, byararangiye, urumva. Ikinyarwanda urakizi se? Kizi, ndi umunyarwanda. Hari interuro hano mfite, urayisubiramo inshuro ebyiri: "Kalisa rushasa ijwi." Kalisa Rusasijwi, Kalisa Rusasijwi. Nta gitsinzi icyo ngicyo. Kalisa Rusasijwi, Kalisa Rusasijwi. Gusa ntabwo tsinze. Kalisa rushasa ijwi. Kalisa arusashije, Kalisa arusase ijwi. Kalisa Rusasijwi, Kalisa Rusasijwi, Kalisa Arusasijwi, Kalisa Rusasijwi, Kalisa arusase ijwi. Kalisa arusasijwi, Kalisa arusasijwi, Kalisa arusasijwi, Kalisa arusha ise ijwi, Kalisa arusha se ijwi, Kalisa arusa se ijwi. Kalisa arusa ise ijwi. Kalisa aruta se ijwi. Kalisa aruta ise ijwi. Kalisa aruta se ijwi. Mujene, amakuru se? Amakuru ni meza. Biragenda akazi se? Gake gake byo muri iyi minsi, uretse ko turi mu bihe by'imvura n'igihe cya corona, twabayeho ya minsi mibi nyine, ariko ubundi nta kibazo. N'abakiriya bari kuza? Gake gake, nta kibazo kabisa. Ikinyarwanda urakizi? Ikinyarwanda, ndagerageza. Hano mfite interuro yanjye, urayisubiramo inshuro ebyiri wihuta: "Kalisa rushasa ijwi." Kalisa arisashe ijwi, Kalisa arisashe ijwi, Kalisa arusashe se ijwi, Kalisa arusashe se ijwi. Kalisa arushase ijwi. Kalisa arushase ijwi. Kalisa arushase ijwi. Ni amahoro. Biragenda? Turashima Imana. Ikinyarwanda urakizi? Ikinyarwanda, ndi umunyarwanda usanzwe, uretse ko gusa nshobora kuba narakibagiwe kubera kuba mu mujyi cyane. Mfite hano interuro yanjye imwe, urayisubiramo inshuro ebyiri wihuta: "Kalisa rushasa ijwi." Kalisa rusashijwe, Kalisa rusashijwe, Kalisa rusashijwe, Kalisa arusashijwe. Inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu haguye iki? Haguye inka, kubera ko niyo yagombaga guhirima inzu, ntabwo yahirima. Kandi inka yaruriye inzu igahita igwa. Oya, inka niyo igwa, inzu ntabwo igwa. Nibyo. Inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu haguye iki? Haguye inka, haguye inka. Buri cyo atari inzu se? Oya, inzu ntabwo yagwa kuko inka yagiye hejuru y'inzu. Inka yagiye hejuru y'inzu kandi inka igomba guhubuka. Yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu haguye iki? Inka, inka, inka yuriye inzu ihita igwa. Harimo akantu. Inka yuriye inzu ihita igwa. Aya ni inka yaguye, ariko karimo kuko n'inzu. Aya ni inka, njyewe mba mpisemo inka. Inka. Hanyuma inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu haguye iki? Ese inka yurijwe n'iki? Iyi nka kugira ngo ijye kurira inzu, yuriye inzu gute? Inka ko itajya yurira inzu, nzi ko irisha. Inka ngewe ubusanzwe inka si kurira inzu, nibwo bwa mbere nkumva icyo kinyarwanda. Ubwo ugisubije gute? Numvise ko bidashoboka kurira inzu. Inka irarisha bisanzwe ikajya mu rwuri, ntabwo ijya yurira inzu. Inyoni, inkoko nibyo bishobora kuba bifite amababa byaba byurira inzu. Nyuma inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu haguye iki? Haguye inka. Haguye inka. Ntabwo yikoso. Ongera umbaze neza. Inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu haguye iki? Inka yuriye inzu ihita igwa. Haguye inzu. Haguye inzu. Inka yuriye inzu ihita igwa. Okay, inka yararemereye. Yaremereye ukuntu sinzi. Haguye inzu. Inzu. Yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu ni iki cyaguye? Inka yuriye inzu ihita igwa. Hagati y'inka n'inzu ni iki cyaguye? Haguye inzu. Haguye inka nako. Haguye inka. Haguye inka. Ngira ngo rero mwabyumviye ku bibazo byacu twagiye tubaza abajene, aho twagiye tunyura mu ngeri zigiye zitandukanye. Ikiganiro Capa Capa ni buri wa mbere na buri wa kabiri ndetse no kuwa gatatu, amagorane akazamo kuwa gatatu. Mukomeze kugubwa neza n'ibiganiro by'Isibo TV. Ciao ciao.